Ariko abareyo bafite ubwoba, baravuga bati: "Muri izo eshatu ikomeye, iduteye ubwoba ni Polisi." Hari n'abandi bareba bavuga ngo niba hariho ikipe yoroha ikorohera Rayon Sport, yitwa Polisi FC. Muhagaze hehe, abafana ba Rayon Sport? Iyi match murimo murayitegura gute? Ni mugiye gusura Polisi, niyo yabakiriye, mwayifashe gute nk'abafana? Kuko benshi baravuga ko ari match ishobora no kubaha igikombe. Urakoze, Kaporari Ruvuyanga. Ngira ngo ibyo Vandame avuze byo avugisha ukuri. Burya iyo umuntu afite ubukwe, hari abantu bicara kuri high table. Bamwe bicara imbere, bashobora gufata mikoro akavuga ati umwana Abasaza, turamwita, abasaza baba basaba cyangwa Abivuze neza ati jyewe ndarwana Big Four. Urumva ntabwo intego ntabwo ari zimwe, ntabwo ari zimwe. Ariko icyo warugarutseho ubu ngubu, icyo abakunzi ba Rayon Sport cyangwa twese tuzi nk'abakunzi ba Rayon Sport, ni uko nta kipe n'imwe iri kutworohera, nta kipe n'imwe iri kutworohera. Turi gukina shampiyona yose yose yose, kubera ko uriya mwanya wo gushaka igikombe cya shampiyona ntabwo woroshye. Nshimira n'abakunzi ba Rayon Sport ko nubwo twabuze igikombe cy'Amahoro, ariko imbaraga bo twakoresheje twese, bose ntabwo bigeze bacika intege. Ariko ngo aburane babiri, umwe abayigiza nkana, bibaho mu mupira. Ariko ubu ngubu turashaka igikombe cya shampiyona, ndetse tutanaherutse. Bivuga iki rero? Bivuga yuko Polisi, abavuga ko yoroshye, ntabwo uri kumwe nabo, kubera ko Polisi ni ikipe ifite n'abakinnyi beza. Ariko noneho kubera ko ubwayo na shampiyona igiye kurangira, burya iyo ukina na Rayon Sport, haba ku bakinnyi, haba ku batoza, haba hari objectif zitandukanye. Umutoza ashobora kuvuga ati: "Hari abampinze yuko bitagenda neza, reka mbereke." Abakinnyi nabo ati: "Iyi Polisi tukinamo dushobora no kuyivamo tukajya mu yindi, reka nabo mbereke." Gutyo gutyo. So harimo ibintu byinshi rero, cyane cyane bivuga yuko tutagomba kwirara. Ariko icyo mvuga ni uko ikipe imeze neza, umwuka mwiza mu ikipe urahari. Abakinnyi ejo nakurikiye imyitozo, bameze neza rwose, nta kibazo kirimo. Ikindi, abategura match kugira ngo ishobore kugera neza, ngira ngo match urabizi ko ugezweho ari Prosper, nawe ni umunyamupira, iby'umupira arabizi. So Harya mwakomeje gushyiraho abantu bagenda bategura dufite buri match? Famille, dufite Ako famille. Sinari nkazi. Ariko famille tuba dufite, ntabwo uvuga ko ifamille yirangije. Dushimira na famille ya mbere isoje yari iyobowe na Kanyamugabo na ba Jean Batista n'abandi na ba Dr Norbert. Niyo yateguye Rutsiro. Niyo itegura Rutsiro, kandi byagenze neza. Ubonye ko n'amafaranga ya prime bashyira muri vestiaire. Ariko abantu bateguye iriya match narabemeye. Urumva? Cash bayizanye muri vestiaire. N'ubuyobozi nabwo bushyiraho salaire. Ngira ngo tuvugane, abakinnyi barahembwe, wenda harabura ukwezi kumwe. Ntibisanzwe kuri Rayon Sport, ntabwo ari ibintu wavuga yuko biba byoroshye, ariko abakunzi, abayobozi nta kuba batagize. Iyo turi gushaka twese rero igikombe cya shampiyona, match y'ejo turayifata, mu match zose tugiye gukina turayifata nka finali. Polisi hari igihe twigeze kuyigira nk'umugore, ndavuga Polisi FC, ariko twigeze kuyigira, abantu bajya babyumve neza. Uze kubitandukanya. Tugomba kubitandukanya, kuko Polisi Nationale ni iyacu twese. Dushimira n'abafana bacu ba Polisi Nationale badutera inkunga buri munsi, kandi nabo tuba turi kumwe. Nabo turabakunda cyane. So bivuga iki rero? Bivuga yuko umufana wa Rayon Sport cyasabwe uyu munsi ni uko match yose tuyifata nka finale. Amatsinda ategura ama match ntabura kuza gushyigikira n'ubundi iyindi iri butegure kugira ngo tuzazamure igikombe cya shampiyona. Twebwe ku giti cyacu twiteguye neza. Icyo warumbajije, nta kipe n'imwe turi kureba nk'akana, amakipe yose arakomeye, ndetse abura n'amasapoti ava. Iyo urebye nka Rutsiro, Rutsiro yaje yadukaniye, ariko bajya kure kuvuga ati: "Ese Rutsiro byagenze gute?" Abantu bakavuga ati: "Ariko ntabwo byari byoroshye kubona umutoza yaragiye." Nyuma bakamubwira ati: "Subira ku kazi." Ati: "Cyari kimuzanye ni ugutsinda Rayon Sport." Wabonye ko na nyuma ya match bambwiye ati: "Mission yawe irafirinze." So, bivuga iki rero? Bivuga yuko twese tugomba gushyira hamwe kugira ngo dutware igikombe cya shampiyona, ariko nta match n'imwe itworoheye. Vandame, uyu mwaka w'imikino, umuntu akubajije ngo wabagendekeye gute, wamusubiza iki mu ijambo rimwe? Ni agahinda, ntabwo watugendekeye neza. Ku ruhande rwacu twebwe nka Polisi FC ntabwo byagenze neza pe. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu mu bikombe byose bikinirwa hano mu gihugu, yaba icy'Intwari, yaba icya shampiyona, yaba icy'Amahoro. So, urumva ko nta, kandi umwaka ushize twatwaye bitatu harimo na Super Cup. So, urumva rero ko uyu mwaka w'imikino ntabwo watugendekeye neza, ariko niko bigenda burya mu buzima. Habamo kuna kupanda na kushuka, habamo kuzamuka no kumanuka. Usibye ko twebwe muri Polisi FC intego ihora ari igikombe cya shampiyona. Tujya niyo mpamvu abantu benshi bakunda Yari yagitwara Polisi? Oya, ntabwo turagitwara. Ntabwo iragitwara. Abantu benshi bakunda kumbaza ariko Intego mwayihindura rero. Abantu benshi bakunda kumbaza, ariko Vandame, ko iyo shampiyona igiye gutangira. Yaba 2022, 2023, yaba 23, 24, yaba 20, 21, iteka ryose iyo shampiyona igiye gutangira, squad muba mufite, kandi ntabwo mugura cyane ngo mbese ngo muce ibiti n'amabuye. Ubu ho byahumiye navuga ko uyu mwaka w'imikino Polisi FC niyo kipe ifite ekipe nziza kurenza ayandi yose. Urakoze cyane. Noneho None byaratamye nyine, byatangaje benshi n'abanyamakuru turimo kubona nyine nta gikombe na kimwe byibuze mugera finale. Noneho Ibyo bintu byaratangaje. Wareba squad 11 wabanzamo, wafata izindi kipe zose one by one, ugasanga Polisi na benshi. Na urakoze cyane. Polisi irusha squad APR, ikarusha squad Rayon Sport. Ubu noneho wahindukira ku mutoza, tutarabeshyanye, Mashami n'umutoza mwiza. Cyane. Tutabeshyanye, Mashami n'umutoza mwiza. Niba yaramaze imyaka 5. Ugiye muri CV, ni Mashami watwaye ibikombe muri APR. Urakoze cyane. Mashami watoje ikipe y'igihugu. Imyaka 5. Iyo profile yonyine ni ituma aremera. Bariya bana Ibyo bose. turabyemeranywa rwose. Urakoze. Iyo profile ye iraremereye mu gihugu cye, ku buryo nta mutoza wavuga ngo uyu mutoza arusha Mashami profile. Ariko njyewe hari icyo muvanda ntaguciye mu ijambo. Kugira abakinnyi kimwe na objectif abakinnyi bagira biratandukanye. Buriya hari umukinnyi, ndashaka kuvuga amazina, ariko waje muri Rayon Sport, nyuma ahita ajya muri Polisi. Turavuga nubwo ugiye ariko ntibizaguhire, yatwibye n'itike y'indege kuri twari twabimutegeye. Uwo muntu rero n'Imana ntabwo yatuma. Uravuga nanjye. Oya, ntabwo ari. Uravuga neza. Hari undi ukihore nawe arabizi. Uheruka kukuriza. Ariko twabamenya. Hari rage. Hari undi se? Oya, Uwashaka kuvuga urabihamya ko yageze muri Polisi. Arimo. Arimo. Dore se ntagakina. Yaravuye i Burundi. Yaravuye i Burundi. Wasanga ari Samuel. Uravuga Samuel se? Ntabwo rwose. Ntabwo umukino ukina hagati, ibintu byari byarangiye rwose, ndabyibuka kuko Jean Fidele. Ni Abedi. Ni Abedi. Urumva rero niyo ukina uzi ko ufite umwenda, abantu ukina neza, kandi umutoza we abarengana bazi ko uri umeze neza, ariko kubera ko ufitanye ibibazo n'abantu bitungana ibyo rero. Ariko Claude, tutabeshyanye, umukinnyi muri iki gihugu cyangwa se umutoza cyangwa se uwo ari we wese watinyuka akarya itike, niyo yaba ari ivani ikajya i Nyanza ya Rayon Sport, akayirya akayimira Ntibikunda. ikarangira, ntabwo byashoboka. Uramubeshye rero, ntabwo iyo mwishyura itike ari kwibishyura ubwo serera zikarangira. Ariko se ibyo tubyihorere. Ruvuya, Ni ibintu bifite Ruvuya, facts. tuva muri football y'u Rwanda Ni ibintu twese. bifite facts. Ubifitiye fact. Ni ibintu bifite facts. Ku buryo atabasubije se? N'agapapu kabereye Kicukiro. Oya, ni ibintu bifitiye facts, byihore muzehe. Yego, kumutwara twaramutwaye. Urumva umukinnyi yavuye i Burundi aje muri Rayon Sport, aza neza nta kibazo kigiye. Reka twumve Claude. Ahageze byanarangiye, abona n'uwari perezida wa Rayon Sport, baranaganira nta kibazo. Ndaramwibuka rwose ari kunywa icupa rya vin rwose, ndamwibuka rwose ndi kumureba. Arangije mu gitondo rwose twumva ngo izari miliyoni niba ari 20 zingahe zabaye 40 mu gitondo rwose, baragiye. Abo bantu nk'abo rero. Ariko itike arayisubiza. None itike y'indege yayisubiza gute? Oya, abaha amafaranga yayo. Amafaranga yakoresheje ati. Yes, yakoresheje aza, none se si uburenganzira bwanyu? Uzatwishyuriza ahubwo nawe uri muri polisi. So murumva rero nicyo nari ndimo kuvuga, Ruvuyanga, Polisi FC iteka ryose iyo itangiye shampiyona, ureba squad ukavuga ati iyi kipe iratwara igikombe, irusha iyo bikurikiranye nk'amanota 12, nk'ibyo Claude yaravuze. Hasigaye hari intera ivuga ngo, kandi ntago wabuza abantu kuvuga ko ibyo bavuga ni ukuri, eti umukinyaza ari meilleur buteur muri Bugesera nka Elija, yagera muri Polisi agaflopinga. Ese aflopinga gute? Kuki yatsinze ibitego tuvuge cumi na bingahe muri Bugesera muri shampiyona, yarangiza yagera muri Polisi ntatsinde 20? Noneho twebwe twajya twasubira inyuma kuri twebwe tugasanga nta kibazo na kimwe ubuyobozi twebwe dufite, twakubita muri staff tugasanga staff iradadiye, tukibaza impamvu ni iyihe? Ni umupira. Ni umupira. Iyo twibajije ngo impamvu ni iyihe, tukavuga ngo ni umupira, ubwo niho handi haba impinduka. Sasa bivuye ati uyu muntu niba yarasinye contrat y'umwaka umwe cyangwa se imyaka 2, ariko ibyo twemeranyijwe nawe akaba atabikoze, agomba kwigira, tukareba undi tukazana undi ugira gute, ukora change. So rero aka kanya Polisi FC turimo turashaka kugira ngo dusoze iyi shampiyona dufite umwanya wa gatatu, niturangiza turebe igikurikiraho. Ariko ibyo warumbajije, Ruvuyanga, Yari ngubajije nyine, twemeranyije yuko umutoza ari mwiza, twemeranya ko Polisi ariyo ifite ikipe ikomeye ugereranyije n'andi. Ariko icyo gihe habuze iki? Icyabuze ni Nka iki? perezida w'abafana ba Polisi ku isi, wowe ubyanariza gute? Wabibonye gute? Analyse yanjye ubu none ahangaha, umututu ndawerekeza kuri nde? Kuri Mashami. Ariko sifugura sefu ngo mubarure, ariko umututu tuwerekeza kuri nde? Kuri Mashami. Kuri Mashami. Impamvu niyo mwerekeza kuri Mashami nuko niwe wasinye contract. Niwe kamanda nyine. Niwe kamanda. Abakinnyi, nta mukinnyi n'umwe waguzwe inbox atamushyizeho accord. Nta kintu na kimwe cyakoze muri Polisi atashyizeho accord. Niyo mpamvu burya nuko nyine Abanyarwanda dukunda gufatira fatira, ariko ngereka nkubwize ukuri, ndi umuntu utoza ikipe ngatsindwa imikino 7 ikurikiranye, nakwandika asezera. Nibwo buhanga bw'abanyamakuru buravanda rero. Nakwandika asezera. Nibwo buhanga bw'abanyamakuru. Yega ngusubize nk'umuntu uzi kuwanariza cyane. Umuntu witwa Ruvuyanga agukoresheje penaliti. Ah, nta penaliti n'imwe. Kubera yuko iki kibazo Njyewe ndi perezida w'abafana. yagomba kukikubaza shampiyona irangiye. Njyewe ndi perezida w'abafana. None urasubiza shampiyona Umwanya wa irangiye. gatatu uri buri ndawutwara. None hari undi buri none AS Kigali yatsinzwe, ndakubita Rayon Sport, ninde turi buntange imbere ngewe? Ahubwo wa mugani Vandame, waguze abataka benshi pe, benshi cyane. Ahera kuri defense. No mu kwa mbere wongeyemo izindi Hera mbaraga. kuri defense. Ariko Ushyireho n'impande. iyo ndebye nko muri match 8 ziheruka, ufite ibitego 7 muri match 8 ziheruka. Cyane. Ubwo ni kimwe kuri buri mukino, nacyo kituzuye neza, kuko ubwo hari match Harimo n'igice cyacyo. mutinjije. Ngaho banira aho ngaho. Mbwira ikipe ntoya, uretse gato, mbwira ikipe ntoya muri uru Rwanda. Ndashaka kubaza, ubundi ubona secteur itameze neza mu kibuga ari iyi? Ni ubusatirizi, ni médiane, ni défense, ni umuzamu? Secteur itameze neza mu kibuga, ntuyishyire mu kibuga mo hagati, secteur itameze neza n'umutoza. Aragaze cyane, bara baragushubije. Secteur itameze neza n'umusatirizi. Ah, umva, tureke kubeshyana mister, reka abantu bafite agahinda bamwe. Ariko se mukabyara we. Munyemerere kuri iyi table nzaneho undi muntu, yitwa Jangwani. Jangwani, waramutse? Iyo cyangwa uramuzana hano APR yakira. Uretse gatoya. Ndakomeye. Ukomejwe n'iki sha? Ndashima Imana, ubushize ngira ngo.